Kunshakaho iki? Yarambwiraga ngo ngewe ngo ukundeba ngo ndatera nkanaterwa. Akambwira ngo aratera akanaterwa, aribwo kwihangana byananiye ngashyiraho live. Kubera yuko n'abo bana ni bamwe mu bo Jessica yajyaga ahamagara. Uwo Boss Lady, iyo uwa Kazuba yahageraga, nibo yahitaga ahamagara akababwira ati: "Nimuze, umudiyasipora yaje, mufate ibyo mushaka." Yego. Yego. Hari ifoto wanyeretse, wanyemerera nkayishyiraho? Nta kibazo. Hari ifoto wanyeretse hano. Guys, umuntu ndazamura mu mbare mu mutinge ntuze zanyu. Yeah, that's correct. Hari ifoto wanyeretse y'uwo mutipe, nibo wakugiraga, nibo bashaka kukugira mu ntuze se, mu myanya ntuze, niba nayita mu myanya minero, niko bayita mu Kinyarwanda. Iriya foto wabonye Uriya mwana w'umusore ni imwe. Nibo bacuruza hariya. Njyewe nashidutse ari kumbwira ngo agiye kumpamagarira ngo umwana mwiza. Guys, munapinge screen. Uwo mwana ngo ni uwo mu bakire, ngo uwo mwana ngo yakira amafaranga ngo aturuka muri Amerika, ngo ni umwana ngo ushobora kuza ngo akaba yajya akonsoma n'ibihumbi nka 50. Arambwira ati ni umwana mwiza cyane, atazajya gusapotinga, ati ahubwo wowe namara kugera hano ikintu uri bukore, ati namara kugera hano ikintu uri bukore, uhita ureba mu mushahara uri guhembwa, ati urebe ukuntu ugura inzoga kugira ngo atagucishamo ijisho. Ubwo ngubwo yamara kuza nyine nkareba akanganiriza, akanyicara iruhande akanganiriza. Wa mwana w'umusore nabonye, pardon, mukwereke, uyu niwe washaka kukurongora mu myanya minero. Pardon, mwerekane, uretse gato manze muzane. Hari akana k'agasore ngo Jessica ngo ajye acuruza, yakamaye karihe, ngo niko kashatse ngo kurongora Shiba mu myanya minero. Karihe, harihe? Icyo ni Ikinyarwanda cyuzuye, guys, na turavuga ibintu tutabica ku ruhande kugira ngo hatagira ikintu twisobwa. Everybody, reka ndebe mu myanya minero ushatse kurongora Shiba. Guys, munapinge screen. Ushatse kurongora Shiba mu myanya minero, uri hehe? Uri he? Yeah, that's correct, n'uyu nguyu. Shiba n'uyu. Yego, ni uwo nguwo yari yarambwiye ngo ujya wakira amafaranga ngo menshi. Ngavuye hanze. Ngo avuye hanze, ngo ku buryo ngo muri iyi weekend ngo noneho ngo kuva na afishe ngo nzaba yamanije kungira manager, ngo kuva ngo nzaba namaze kukugira manager, ngo uzaba ngo uri kumwe n'aba bana, ngo n'uyu mwana ngo nawe ngo yazanye amafaranga ngo yavanye hanze. Guys, mundebere uburyo aba bantu baba bacuruza n'utwana twiza tw'udusore tukiri dutoya. Ibaze akana nk'aka ngaka ngo niko kashaka kurongora Shiba mu myanya minero. Njyewe nkababwira ati: "Banyarwanda, ibi bintu Shiba," mwarangiza mukavuga ngo Shiba ngo ni umukobwa mubi, ngo Shiba ngo dore abana Shiba ngo baba bashaka ko yitama. Ariko Shiba, uyu mwana nizere ko nawe atakurongoye mu myanya minero. Wapi, narabyanze. Mubaza impamvu ashaka kunyunamisha mu gihe yari ari kunyunamisha. Uyu niwe wakunamishije ashaka kukurya uw'inyuma? Uwo nguwo yashatse kunyunamisha ku munsi wa mbere mpagera, uwo nguwo Boss Lady ambwiye ngo njye yo kuzana y'amacupa ariyo. Arangije mpageze barambwira ngo amacupa arahari, ariko ngo ntabwo ari muri iyo nzu, kubera yuko uwa Boss Lady yari yarambwiye yuko nzajya ndya no ku kazi. Nari niriwe ntariye. Nkihagera nahise njya muri stock nyine, ndeba yuko batetse. Majije kubona ko batatetse, mpita mbona ibintu byose birahari, nsaba nyir'uburenganzira wari wambwiye yuko ari we nyiri iyo nzu. Ndamusaba, ndamubwira ati: "Ese ko nshonje, wambabarira ukareka ngateka?" Arambwira ati: "Ibintu byose hano birahari, uteka ibyo ushaka." Harimo ibirayi, ndahata, nshyiraho amavuta, nkora ifiriti. Niko uyu musore yakubwiraga? Eh? Niko uyu musore yakubwiraga? Uyu musore nyine yansanze mu gikoni nyine, ariho ashaka we kumfatira, mu gihe undi mugenzi we yashatse kumfatira muri douche ku munsi wo mu ijoro rya musiba ejo. Bagendaga bari mu byiciro. Noneho uwo nguwo washatse kumfatira muri douche we, uyu we yashatse kumfatira mu gikoni ndi guteka. Uyu nguyu? Yego. Uyu niwe washaka kugufatira mu gikoni utetse? Yego. Noneho uwo wundi we rero washatse kumfatira muri douche niwe mugenzi we n'ubundi babana nanone nawe. Noneho uwo nguwo washatse kumfatira muri douche akajya ambwira ngo ari kumva ngo telefone yanjye ngo nayimena, ngo yayimena, ngo ari kwicuza ngo impamvu ngo nasizeho live, ngo yuko ngo maze guteka, ngo nkajya kugaragaza ngo inzu yabo, ngo ubu ngubu ngo n'iyi telefone nayifata nkayimena, ngo ubu ndi kwibaza ngo impamvu ngo wagiye live, ngo ukajya ugaragaza ngo ino nzu yacu, ngo turi kurya. Ndamubwira ati: "Ngewe se ko numvaga ntacyo nishinja, kuba naragiye kuri telefone nkavugana n'abantu banjye."